nataye umwanya mwinshi kuva mbayeho ntabwo nigize nishima mu buzima bwanjye nabayeho mbabaye ndavuga ngo ubwo ngize imana nkabona ahantu nidagadura nk'umubyeyi ndemera nyitanga ibintu byinshi twe nkanjye ngiye ntekereje amafaranga amaze gutanga kuri twa Adonista ndi umumama pe nta mugabo ngira nta n'inzu nagiraga nyiruka inyuma nagiraga ngo nishime najya mu masoko menshi ndacuruza ngiye ubundi ni umuzungu zajya ntabwo nigize mbona ahantu umuntu agura ibyishimo ni nayo mpamvu nafanye byo mu maraso ariko ndababaye nifuza yuko akarere ka Ngoma ndabivuze nge ndi umufana uwubyumva wese yihangane ndababaye ndi umubyeyi banyise mama yitwa ariko yako nabikoreye mpagarariye abafana ndabayobora kintu kimbabaza ushobora kunuma mu murenge dufite imirenge 14 ukanuma kwa stere eshatu nk'umumama ze guherekeza ikipe nkazibona kuki njye noroganiza abo bafana nkaba nabasha kubabona nkibaza ngo akarere kagizwe na komite zingana iki kuki batoroganiza ngo ikipe yacu igume mu cyiciro cya mbere ndababaye ndabwira abafana twafatanyije gufana twagurutse turi abafana batanu nitwe tumeze nk'ababyeyi b'iyi kipe twigaburira twishyura ku bibuga twirarira hanze twiriga ijoro njyewe nk'abaza ngo muhizi sitafu yose nyifite ikirego sitafu njyewe ndi umumama mba mu bibina tuba turi abantu batanu ariko dufashe umwanzuro ugenda neza iyo bibaye ngombwa yuko komite yica ibintu barayisesa sinzi nimba Paul Kagame ashobora kumbona ndababaye sinshobora no kurara neza njyewe iyo natsinzwe ntabwo ndara kuri matera kandi azigira abana banjye bacuruje ubunyobwa muri rompowe ntabwo nayirara kuko nta byishimo mba mfite ndara hasi turara hasi sinzi nimba dushobora kuba twabona ubuvugizi bwo kugira ngo ikipe ari twa Donetsk itugarure muri mudu kuko ubu ngubu hari n'abamaze baheze mu buriri ndababaye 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 muri iki gihugu cya Kagame ndababaye mwa banyamakuru ndababaye ndababaye kubera ko ntabwo tumanuka kubera yuko nta bushobozi dufite tumanuka kubera gutegura nabi kuki umuntu ahama ayobora ibintu sitafu y'abantu batanu nta modoka tugira nta muntu tureba mumbabarire birambabaza birambabaza izindi kipe ziciriritse ziratsinda ikipe zitagira abafana zigatera imbere zitagira sitade ubu tugiye kurara nabi ikibabaje ubu nta n'uwaza ngo aguhumurize murabizi akarere ka Ngoma kagira abaturage b'akarere ka Ngoma bakunda twa Adonesti impamvu abantu biyakira baba babetinze hamwe babipfuye ahandi bararya ariko twebwe dukunda twa Adonesti gusa ndabivuga mvugira abafana bose cyokoza njyewe simfite ibyo navuga ndabwira abana banjye kugira bihangane njyewe mfite abana b'abahungu batatu n'umukobwa umwe bagiye bamfasha mu rugendo rwose rwo gukunda ikipe yitwa Adonesti kubera ko njye nawe n'ibibazo byinshi muri iyi si ariko nta hantu nigize mbonera ibyishimo usibye ku ikipe yitwa Adonesti gusa njyewe rwose nanatanga n'inomero yanjye njyewe ubu ndumva ntanarara no mu rugo mfite ihungabana rikomeye ndi umubyeyi wirwanyeho mperekeza ikipe n'organiza abantu birakunda mfite ikibazo cy'ukuntu sitafu y'abantu batanu mana yari na Yakobo ntabwo nakemera ko imana yadutera agahinda kangana gutya urumva none ikintu kibabaje umuzamu nawe twizeye adukoze ibintu pe aratumanuye kandi byagaragaraga ibiraro by'ingurube murakoze gusa imana izabigenze neza iduhe ibyishimo ni ukuvuga ngo nanjye nitwa Mungarakarama Jean Claude naturutse mu murenge wa Kazo akagari ni Karama umudugudu ni wa Mpandu naturutse mu isi we gukunda umurimo ni ukuvuga ngo nanjye ubu ngubu mba navuye mu rugo byibuze saa tanu mpura n'uwo ari we wese ati se mace bimeze bite nkamubwira ati rero mwebwe muze twinjire hakiri kare ariko nanjye ubu ngubu ndeba gutya
ubu ndababaye nababaye rwose sinzi ko ndibunagere no mu rugo kandi iyo ndi bugere no mu rugo ubwo no kurya sindi burya kuko nabuze ibyishimo naho nanyura hose baragenda bankwena ati murebe ikipe murayimanuye kandi ntabigizemo uruhare ubu ngubu nanjye ubwo ndeba gutya twageza Nyamagabe twageza Gicumbi kandi nabwo twitegera no kurya twime tubimenya waba utagiye nyine nta kintu ufite ukabwirirwa ariko kubera iki gushaka ibyishimo by'ikipe kuko nkanjye nkunda umupira n'umwana wanjye mfite na nubu ahubwo sinzi n'impamvu ataje ntamuzanye nuko nabanaga hari akavuyo kenshi murakoze buriya hari akantu gato nanone bagiye kuvugira aba bafana buriya tujya Bugesera tugenda n'amaguru urabona n'ibigori byari byeze ubu byaranahunduye twagendaga tukarya ibigori byonyine tukanywa amazi yo muri kandagira ukarabe twabuze icyo tunywa kandi byitwa ngo ibiraro by'ingurube twarabishenye iby'inka turasenya ibintu byose ubu twabaye igitazo ubu imitima yacu yiseze ku minzani wase kugapfa kavuga ati aba bantu baba bate perezida ikintu cyatubabaje wayitware ni uko yavuze ngo turimbura mukoro ukibaza ikintu twirirwa dukora tuherekeza ikipe nta n'imodoka duha ngo itujyane ngo anatugaburire ngo turimbura mukoro n'agahinda kenshi muri aba bafana ureba bafite ni icyo kintu cyatubabaje na sitidiyo zindi ziri kutwumva wenda twebwe turi abakenepe ariko twayiguye inyuma n'ahantu tutayiherekeje ni ibintu bibabaje ku mitima yacu ubu twabaye igitazi cyo muziko nimba mukiza twarashize pe